ikiganiro cy'uburezi kuri Radio Maria Rwanda. Isanganyamatsiko rero izagendwaho umwaka nuko baharanira kurera umwana ushobotse kandi ushoboye. Nibyishimo cyane n'iby'agaciro guhabwa ubutumwa turerera igihugu tukarerera n'Imana. Tubisanga mu kiganiro cy'uburezi kuri Radio Maria Rwanda. Inshuti bakunzi ba Radio Maria Rwanda, tubaha ikaze mu kiganiro. Uyu munsi dufite insanganyamatsiko yihariye. Ngo mu mwaka w'1923 ubwo batahaga bwa mbere Kiliziya nini tumenyere yaje guhinduka Bazilika ya Kabgayi, Abanyarwanda b'icyo gihe ngo batangariye cyane iyo nyubako nini cyane bari babonye bwa mbere y'amatafari ahiye. Aha ngaha ubanza ari u Rwanda rwose rutagerwamo n'imvura. Ni koko uburezi n'uburere nyakuri mwadusabye kutuganiraho tugacukumbura uko buteye muri iki gihe. Busaba koko umuntu acukura akamenya umusingi nyakuri ahuri, akamenya ko imizi ya sosiyete cyangwa se kubaka bikwiye kugira icyerekezo bikagira naho bishingiye kandi hakomeye. Turi mu mpinduka rero zihuta cyane muri iki gihe cyacu. Ni byiza ko tugaruka kuri iyo nsanganyamatsiko tukamenya aho dushingiye naho tugana. Ese umuntu muri iki gihe ateye ati, abana bakwiye kurerwa bateye bati, n'uburenganzira bwabo ndetse n'inshingano z'abakuru. Tugiye kugaruka rero kuri iyo nsanganyamatsiko yagiye ituma ibihumbi n'ibihumbi by'abarayiki ndetse n'abihaye Imana, abapadiri, ababikira, abafurere tumenyereye cyane cyane abasaliziyani, abafurere b'abamariste bagiye bitangira ubwo burezi, bakitangira mu mwuga utagira ukusa, kandi ababyeyi bakagenda babirukira cyane kugira ngo babarere abana babo kuko babonaga ko uburere batanga bufite icyerekezo bukagira naho bushingiye. Nubwo rero hari henshi ubukristu bwagiye bugabanuka muri iki gihe cyacu, ubukristu bukaba bwaracogoye, ubu noneho hari n'igihe cyo kongera kugaruka kuri ubwo bwiza bw'uwo musanzu udashobora guhinduka wa Kiliziya. Tugiye rero kugaruka kuri uwo musanzu wa Kiliziya. Ndetse mu Rwanda, mu gihugu cyacu, inama y'abepiskopi gatolika yagennye ko uyu mwaka w'icyenda bushyo, umwaka w'2022 kugeza mu mpera z'umwaka w'2023, tuzaganira kandi tukagenda tugaruka ku burezi mu nsanganyamatsiko igira iti umwana ushoboye kandi ushobotse. Tugiye rero kuvuga kuri iyo ngingo mwadusabye ko ducukumbura. Twabatumiye nabo mwagiye mutubwira ngo baze kubabwira kuri iyo ngingo. Turi buvuge ku kibazo rero cy'uburezi bw'urubyiruko muri iki gihe n'umusanzu w'ubunararibonye bw'impano ziri muri Kiliziya. Turibukiranya uko uburezi bwatuma umwana yizera abamurera, kuko kurera umwana mbere na mbere ni ukuba aho ari, ni ukuba mu byo arimo ukamukunda akakwizera. Ngako agasongero k'ibibazo abatumirwa bacu bagiye kudufasha gushungura muri iki kiganiro cyacu. Ngiye ugiye kuyobora iki kiganiro nawe nitwa Padre Jean de Dieu Tumushimire. Nyakubahwa Padre Pierre Celestin Ngoboka, mwaramutse wadukurikiye. Mwaramutse neza. Undi mutumirwa ni Muzehe Kamari Alphonse. Bwana Kamari, mwaramutse wadukurikiye. Mwaho neza. Abandi batumirwa dufite muri studio zacu reka mbere kuri nyakubahwa Padre Pascal Tuyisenge, mwaramutse wadukurikiye. Undi mutumirwa dufite muri studio zacu ni nyakubahwa Padre Tarisisi Gatare, mwaramutse wadukurikiye. Ndongeye kubasuhuza mbifuriza amahoro. Kuko mwavuze ko dushingira ku Mana ndetse mutanga n'urufunguzo rwa rukundo tugitangira, aho nyuma yo kuvuga ibibazo byose kuko biracyashoboka ko Kiliziya itanga uwo musanzu muri iki gihe cyangwa ibya kera nibyo byari byiza, ubu ngubu uwo musanzu uracyari wa wundi koko uracyafite ako gaciro, kurera uwo mwana uzatura ku isi yabaye mudugudu. Nyakubahwa Padre Tarisisi, nka Kiliziya murumva
yaba kitarasigaye cyangwa umusanzu ni ngombwa koko ngira ngo ikibazo akeshi dukunze kugira nuko ibibazo bambaye turabibona ngo tukijujuta n'abashitse abana batunaniye n'iki ariko ugasanga dushyira imbaraga nkiya mu gushaka ibisubizo urayo bavuga ngo kiziyane expert and humanitaire nuko ayo mateka y'imyaka yose imaze ibibazo nk'ibyo byagiye bibaho kandi abantu bakagonda ibisubizo kandi buriya amahirwe ya kiziya nuko ari yigira ko tureka dusubire inyuma twongere tuvome muri wa mutungo kamere dufite wa mutungo w'ubumenyi w'amateka turebe niba tutavumamo icyadufasha mu bintu ibingibi iyo rero dushatse ko kugira ngo twe kuvuga ngo reka dukoreshe kimeza dufite cyangwa kamenyero dufite hari gihe ufavuti twe turabasezyane ndori ibintu byacu nuko tubikora ariko wenda ubikorera barahindutse aba mu gihe kuguti ikarisime ndayihuza nte n'urubyiruko mfite rw'iki gihe urumva ko nabyo iyi experience igomba kugira uburyo huzwa n'ibibazo by'umwimerere abantu bari mu cyo gihe byanadufasha uko buriya nibyo bavugaga tugategura abantu ariko udategura icyo bazakora kwantisipa ibibazo anticipate problem kugira ngo iyo kujya guhora uragiye tuza muri byacitse uko umugusanga turwana no gukemura ikibazo kiriho ariko twabonye no vuta tinyamara iki kibazo kizabaho yego ahubwo reka tubanze tugitanguranwe ndo nyine ndongozwa avuga ati gukumira yego cyambere ko umwana gikora aho kugira ngo uze kuza guhangana nawe yamaze je no kumuhana no kugira ngo dutegurire abantu nyine ibyo bibazo kugira ngo bazamenye ko bazahangana nabyo buriya yego Yesu yari Yesu ari kuziko ari ibyo yabwira intumwa aziteguza ibyo zizabona i Yerusalemu kumusaba wenda nizibyumva ko kanya ariko yarazi yuko byanga bikunze azaba ari ibintu biremereye bazahora nabyo twebwe rero twe no gukeka ko buriye wenda ibibazo biri imbere bizaba ari ibibazo gusa hashobora kuba hari n'amahirwe Imana iduteganyirize kuko amateka ntabwo ari ayacu ntabwo urubyiruko rutagira inzozi rutavuga rute ariko turifuza kuko nyine ubanza ikintu ukagitekereza ukacyifuza ukakirota ariko wanze ukavuga uti noneho reka mbe mu nzozi njye mu ngamba yego ariko iyo uvuze ngo ntacyo bimaze ntabwo tugana ntabwo kizishobora kubaho bidashingiye ku mizero kandi amizero saa yacu saa y'imbaraga zacu z'ubushobozi bwacu amizero na nyagasani Yezu Kristu niba natsinze urupfu ntabwo natatsinda n'ibibazo byabangamiye umuryango n'uburezi n'urubyiruko ahubwo tumwisunge tumwiyambaze hanyuma yego tujyeyo duhereye kuri amahirwe dufite y'amateka ya kiliziya y'izo ngabe zitandukanye za kiliziya hari n'imiryango tutatishobora kudufasha kandi ngo tujya kubona tukabona rubonetse ushobora gufasha abana bafite ubumuga bwo kutumva cyangwa bwo kutabona akabakwiga hari n'abadufasha mu bindi bibazo nk'ibi ngibi turimo ariko nabo bagiye kubera ko babinyuzemo bahuye nabyo babishakira izo ngamba bityo tukareba imbere dufite amizero kubera biraruhije biravunanye ariko ni byiza kandi bigomba gutera umuntu ibyishimo kuko nyine ufasha kugira ngo ari uwo muntu abeho ari sosiyete ibeho ariko nawe uzumve yuko ari icyo aba ari wamariye abandi kuko guha umuntu ubwo buzima bushya guha umuntu ubwo burere n'ibyishimo nawe byagombye kuba wumva rwose ko bigushishikaje nk'umurezi nk'umufatanyabikorwa cyangwa se nk'umubyeyi wumva rero tugomba kureba imbere dufite amizero ariko kandi dufite n'ingamba zikumira mbere na mbere cyangwa zitangura mu bibazo mbere yuko duhangana nabyo byaramaze kuvuga yego murakoze cyane rero Bwana Kamara ati twicarane abo bafatanyabikorwa bose ndetse na uti nyakuba padiri uti nta nubwo ari no kwicarana gusa na buri wese niyo karisime cyangwa se niwo muryango nabo niwicara ahubwo unavuga ngo hajya turi buteganyirize iki ejo hazaza nyakuba padiri Pierre Celestin ese umuti mwebwe mwicaye mukareba icyo kibazo ibyo bibazo byose bihari twamaze kurondora yaba mu muryango nk'abaseriziyane ariko nubundi no nikiriziya muri rusange ibyo bibazo bihari hari ukwidagadura tujya tubabona tubonana cyane cyane abaseriziyane gufasha abari mu bibazo bitandukanye ariko hanze hari haba n'ubukene bushyashya kuko namwe mwaricaye mukabona icyo kibazo gihari uwo musanzu w'abaseriziyane by'umwihariko mukubona ibisubizo baburuhe murakoze padiri ngira ngo mbere yuko ntanga umuti nagira ngo wenda ngaruke kuri gato mbwire n'abatwumva kugerekeranye n'icyo twita ingabire bita kariziya yakira turabizi ko muri kiliziya harimo ingabire zinyuranye zita karizime nyine zifasha kiliziya kurangura ubutumwa bwayo ikaburangiza
Uri mpano rero uri ngabire kiriza yakiriye nuko ibifite igisubizo runaka isubiza kandi mu gihe runaka. Uri kiriziya murabizi ko kiriziya igira ubushishozi bwinshi. Iyo kugira ngo yakire ingabire karizmi zamwe n'umuntu baranza bakareba koko niba mu mutumwa bwayo bw'icyo gihe hari ikibazo iyo ngabire isubiza. Ure rero wenda kubera ko muri ikiganiro twavuze kubyerekeranye n'ingabire z'uburezi ngira ngo hari nyinshi hari ingabire nyinshi z'uburezi nk'uko Padiri Gatera yavuze mu ntangiriro y'ikiganiro hari ingabire nyinshi hari n'imiryango y'abihaye Imana ikora uburezi ariko buri wese buri yose ifite agakirigishwa kawo mvuze rero kubinyerekeye ngewe mutagatifu uvuze ngo mu gihe runaka ubwo nuvuga ngo ingabire karisime runaka ishobora kuzigasaza ikavaho buriya ingabire ya Don Bosco mutagatifu Yohani Bosco yaje ahagana mu mwaka w'1850 kandi za koko kiriza icyo gihe na sosiyete ndetse ikeneye koko iyo mpano yazanye uburyo bushyashya bwo kwita ku rubyiruko. Icyo gihe ngira ngo abize amateka bazi ko icyo ni igihe cya revolution industrielle gihashwaga inganda nyinshi i Burayi. Noneho abashinga inganda bifite rero abenshi bakoreshaga n'urubyiruko ruri hariya nyine rudafite amikoro n'abana nyine n'abana. Tomusko rero yaravuga ati biriya bintu ntabwo mbyemera iyo akurikije imyumvire y'umwana n'ahazazaho umwana avuga ati biriya bintu bigomba guhagarara. Abana rero yaratangiye abo bana bandagaye kubera ubukene bamwe bari bakize abandi bakenye murabizi ko sosiyete ishakashaka burya ibyo ngibyo bamwe bakena bakira cyane abandi bagakena. Abo bantu rero bandagaye niwe yabo bana cyane yashakiraga hazaza heza niwe yashyiraga hamwe ndetse akajya no gushaka abo ngabo abifite batwaye mu nganda zabo akajya rwose hafi kurwana nabo kugira ngo ababohoze abazane nawe abahe imibereho kubaha imibereho no kubaha uburezi twashyira mu ishuri ariko mu ishuri ryatangiye akamera nk'aho iryo shuri rigira nk'umuryango kubera ko biriya bita esprit de famille yavuga ati umwana akura neza akabona uburere n'uburezi iyo akuriye umuryango nk'ubu butumwa rero yafata yagize amahirwe agira nyina nawe mama we nyina nawe ujijutse rwose ndetse uri hafi kwirwa umutagatifu nawe barafatanya pe biyegurira ubwo butumwa bwo kurera abo bana babuze byose bashaka kubaho ubuzima bunogeye ubuzima bufite icyerekezo. Iyo mpano rero yarakiriwe kandi Padiri warumbajije ku kibazo cy'uko iyi mpano wenda igera igasaza rwose nakurahira ko cyane cyerekeranye n'impano y'uburezi iyo mpano ntisaza uruturemye agatima noneho ntimurasaza ubwo mujye mu bifite ibisubizo n'impano igezweho ihora ikenewe cyane cyane rero ya Don Bosco rwose kuko yari afite uburyo akoresha ngira ngo twabivuzeho Padiri Gatare yabivuzeho atangira yari afite uburyo arera bukumira ibibazo bukumira cyane cyane icyo twakwita wenda amakosa yabarera ya sisiteme bita proactive atari reactive ariko umwana aje ngo umubi iruhande umucungire mu mwenge w'urugi noneho rero naba ngo bamucakire ngo n'ibiri hafi aho ngaho oya ubwabyo n'umusanzu ukomeye ngo natangiye bivuga yakoresheje uburyo bwa mutagatifu Francisco wa Sales wakoreshaga cyane cyane urukundo umutima mwiza urero ukamwereka ko umukunda rwose ko umuri hafi kandi ko umushakira icyiza. Ibyo rero yarabikoze kandi bitanga umusaruro. Atangira avuga ko yari yareretswe mu nzozi ibirura bihinduka intama. Ibirura bihinduka intama hakoresheje uburyo bwo kubigira uruhare rwo birura rwose ukageraho ubihinduramo intama ukabyegera rwose ukabyiruka byagaza ibyagaza cyakirwa cya François Dassin paka bihinduka intama mu buryo bwari bwo kurera avuga ati nta mwana mwubaho oya ikibazo nuko abatarezwe neza yavuga ati muri buri mwana wese haba harimo akantu keza gashobora kuba ari gatoya ariko akantu keza niko umurezi agomba gushaka none akakubakiraho rwose amateka akomeye y'umwana. Yavuga ati kubera ko muri abo yakuye aho hantu habi bamwe bafite n'imico mibi myinshi cyane muri abo hari abo
yareze rwose abaha uburyo bwiza abahantu heza gukorerwa no kuvuga umuryango abigisha bashingira amashuri muri abo ngabo haravuyemo abayobozi bakomeye b'igihugu ndetse abo muri abakaridinali rwose bavuyemo yabavanye mu muhanda rwose aravuga ati rero nta mwana mubaho nta mwana mubaho aravuga ati biterwa n'uko wamureze iyo umureze umwizi umwegeye umukunze ubundi aravuga ati uburezi bwanjye bushingiye ku bintu bitatu pilazi nk'uko Dr. Kamarezi inkingi aravuga ati icya mbere umwana agomba kumenya ko ibyo umushakira ari byiza ibyo umubwira ari byiza ntabwo ari amategeko umuha niyo mpamvu aravuga ati sisiteme yanjye ni preventive ndahari ngumana nawe akumva ko presence yanjye atari itabangamye nk'uko tujya tuyibona ahandi ntakubone ngo kwikanga agira akumva ko icyo umushakira icyo umubwira uburyo umubwira bwo kubaho ari bwiza ni kuneza ye ntabwo atari ko rero ati buriya umwana urera uburezi butarimo imana nta burezi burimo umwana ugomba kumuha uburyo bwo guhura n'imana kubera ko imana niyo mugenga w'amateka yaje n'umugenga w'ubuzima bwacu aho rero ni religion ya gatatu aravuga ati umwana n'amategeko yamuhaye muri kumwe arayakunda ukamwerekeza ku mana icya gatatu akabona ko umukunzi ukamukunda ku buryo utavuga gusa ko umukunda ahubwo nawe akumva ko akunzwe noneho akisanzura rero akisanzura akakubwira ibye njya mbibona njye ntabwo nabaye mu mashuri mato cyane ya segonderi ariko niyo mpanyuze gatoya njya mbona ukuntu iyo umwana umwegeye gakinana nawe ugeze ku kibuga avugaga ngenda bikunda ku buryo bw'umwihariko ntiwabura umusarizi yenda utabikunda mu kibuga umwana uramwegera iyo ngiye gukina ukuntu abana baza nyine babo uhibwiwe n'iki gukina ndetse umaze gusiga ibitego bingahe utwo tubazo ni utubazo tw'abana ariko mvuga ko abana batangiye kukwisanzuraho iyo umwana akwisanzuyeho rero ushobora kumuha icyerekezo gikwiye kandi akabyumva icyo nasorezaho gikomeye na sosiyete y'ubungubu ni uko abo bantu bose bitaga abakene bo muri sosiyete kuri ubu ngubu bameze nk'aho muri sosiyete y'uyu munsi muri inyejana bahinduye isura hariho abakene byerekeranye n'ibintu bukene materiyeri ariko hari n'ubukene bwa hano ni ukuvuga abakene rero bakwikura ubu ngubu bwa bukene bushya ni abakene ni urubyiruko rukennye kandi ruvuka mu miryango yifite ubwo ni ubukene bubi buteye inkeke ibyo kuri ubu wenda amashuri yacu aravuga bati nimurera abana hakazamo abana bifite cyane ati muzagire n'akamarije gatoya hazemo abana b'abakene aho kuri ubu tumaze kubona ko abakene ntabwo ari abakene gusa badafite amafaranga y'ishuri yo kwishyura oya abakene bakeneye bya bintu bitatu navuze cyane nyuma navuze cya afegisiyo bavuze ukuntu bagiteraduriza bagihindura mu kinyarwanda no mu zindi ndimi bavuga amarivoretse ariko ni uko umwana umukunze akumva ko koko uhari akumva ko uri umubyeyi we noneho akakwisanzuraho dukeneye ko abakene ku rubyiruko bakeneye ejo hazaza heza kandi bateye ikibazo muri nyirana turimo nabo bakene bifite kandi abakene bakene rwose bababaje kandi bavuka mu miryango ye barahari iyo unyuze mu mashuri wumva abana umwana akubwira rwose ibyo abamuha akubwira ati buriya rero ababyeyi banjye ati umwe yaciye undi yafashe icyumba undi afata icyumba hariya kandi buri wese azanuwe n'undi we kumva ari ikibazo gikomeye ukavuga ati uyu mwana se azaba ahate niwe usanga kuri ubu ibyabaga no guhahamuka by'iburayi yo muri amerika aho kuri ubu no muri sosiyete yacu hari abana benshi bategereza kwiyahura uwo mwana arakeneye koko bwa buryo bwo kurera bw'umuntu umuri hafi akumva ko amushakira icyiza akumva ko afite umuherekeza muri rwa rugendo twavuga rwa gabriel marcel wo mu byatoro rwose afite umuntu umuri iruhande umuherekeje umushakira icyiza yumva yisanzuraho umutega amatwi umurezi agomba kuba ahari ubundi mu magambo bavuga ati agomba kuba ahari mu ndimi biba byanditsemo reka mvuge wenda mu bati agomba kuba ari presence permanente et amicale ukamuhora hafi hasi nk'inshuti kandi inshuti nziza mushakira ubu ni umuti ukomeye abana rwose nkurikije n'ibyo nabonye nabayemo umwana ubaye hafi umukunze arakundika rwose akaba abyishimiye kandi abwihugurira rwose ukamufasha akagira yumva rero iyo mpano ya dombosko cyane niba dufite kuri ubu umaze kuvuga irakenewe pe
birakenewe rwose ngira ngo yafasha societe igafasha kiriziya mu butumwa bwayo nkuko navuze nabivuze uburezi ni buri muri kamere ya kiriziya urakenewe cyane ubu ngubu kandi ntabwo isaba kuri umusarijyane kugira ngo ujye niba dumbosko baramwakiriye bakakira impano ye kandi mutagatifu wa kiriziya ibyo yahaye kiriziya ubukungu yahaye kiriziya ni nayo mpamvu tubigarukaho ko ari umusanzu dukeneye cyane muri iki gihe mu gihugu cyacu ndetse no muri kiriziya ese uwo muti kiriziya noneho muri rusange iri kuvuguta kugira ngo bya bibazo byose twavuze tube twabivamo mu rwego rw'ikenura bushyo uri kubuhe twafasha abatwumva dute kugira ngo bumve ko hari muri bya bibazo hari n'umuti n'ubundi twicara natwe tuti dore imbere nahangaha kandi dore icyo gikwiye gukorwa murakoze cyane umuti wa mbere kiriziya uko ibona kandi ishaka ko bikorwa dusubiza abantu agaciro kabo ni cyo kintu cya mbere yego tubasubiza agaciro kabo kandi tubasubize mu mwanya wabo kuko burya muntu mu burezi ari igihe tuvuga ngo ari igihe ufata umwana nk'ari umuntu mukuru ntabwo ari umuntu mukuru ariko ukiri mutoya ntabwo ari byo umwana wari umwana nyine tumusubize umwanya we tumusubize agaciro ke icyo ni ikintu gikomeye cyane uvuga ko mu gikorwa cyo kurera umwana niwe ujya rwagati niwe muri santire iyo rero umwana atarajya muri santire ntabwo ujya igikorwa cy'uburezi ntabwo aba ari cyo ibyo twakora byose ibyo twamuha byose ntabwo aba ari cyo ni ukuvuga rero tumuhaye umwanya we koko akajya hagati yacu tukamukikiza tukamuha ibyo dufite ibishoboka byose aho ngaho ubu ni umuti ushoboka umuti wa kabiri ni ukumenya ko gutegurira nta tutagomba kurira atari ugutegurira umwana ibyo azatunga mbega amara yahoze avuga nyine ko sosiyete tumukorera tugomba kuba se turabarera ngo bazabe iki ntabwo tugomba kubarera tubarera ibyo bazatunga ahubwo tugomba kubarera tubarerera icyo bazaba cyo umwana azaba iki aho ngaho rero niho za mbaraga zose twabaga tugomba gukurira vuba tugomba gutegura porofile umwana turimo kwigisha igihe azaba arangije icyiciro runaka azaba ahagaze ate azaba afite igihe gihagarara ubundi iyo twigisha dutegura isomo uravuga ngo ese nibimara kwigisha iyi saha y'amasomo umwana azaba ari ashobora kuba asigaranye iki noneho ariko byagombye kugenda rero no mu burezi bwacu uyu mwana se ko ntagiye kumwigisha uba afite imyaka wenda icumi imyaka cumi n'irindwi azaba asigaranye iki azaba ameze gute icyo gihe amaze gukora iyo profile iyo profile y'uwo mwana byanze bikunze ushyiramo imbaraga kugira ngo uzagere hahandi cy'icyo rero ikiri mu gukorwa icyo kiriziya igerageza gukora icya gatatu gikomeye kiriziya irimo kwibandaho cyane gutega amatwi abana batega amatwi ni ikintu cy'ingenzi ndetse hano muri arishidiyosezi ya kigali kandidari antoine kamanda akunda kubigarukaho cyane mbese ugira ngo abazwa nuko turi nkene ko tudafite kuri buri kigo tudafiteho umuntu utega amatwi abana gutega amatwi abana rero bisaba ko tugira abantu benshi babihuguriwe kandi bashobora gufasha n'abana birumvikana kuko abana benshi bafite ibibazo mu kanya ya padiri sitaya bigarutseho abana benshi bagorwa no kubura abatega amatwi abandi bateganya kwiyahura nuko babuze abatega amatwi umutega amatwi wese ubonetse wese ni wa wundi yavugaga umwana azagenda akiyumvamo ubwo bose baravuga ati n'ubu hari koko uri kumwe n'abana ugomba kumwe kubera umwana ibintu bitatu umubere inshuti umubere umubyeyi umubere n'umuvandimwe ni ukuvuga niba ari inshuti ushobora gukina nta kibazo niba uri umubyeyi ushobora kumukangara kumwereka igitsuru ukamwereka inzira acamo wabera n'umuvandimwe akaba ariho neza akavuga ati ariko ati hari akantu nakoze k'amafuti iwacu mu rugo uze kumvuganira uze kundengera ibyo rero byose byanze bikunze bigomba kugira no kurera imitima no kurera imitima y'abana niyo domusko yavuga ati damiyani masiketeratore ni imitima ibindi bijyanye sosiyete rero ifite abantu b'iburamutima iyo ngiyo ntayo ibintu bigaragara mu gusenyuka hakenewe rero amikoro hagakenerwa ubufatanye
hari igihe tubatamikoro ni makeya ariko ngira ngo ari dufite tuyasanganyije neza ibintu byagenda neza arahagije kera yigeze kuba impaka mu bihugu bimwe ngira ngo aho bavuga cyane muri Tanzania bati turakora bije ingengo y'imari igihugu Perezida wari urusinye ati umunyamara mu burezi mushyiremo menshi abantu batari ko ntayahari turakenye nyirarahabwira ati nyamara murabyitondera ati if you say education is expensive they are try ignorance ubujiji nibwo buzadusengera kurusha bityo rero uburezi ntabwo wabuhenze nta kiguzi cy'uburezi naho ngaho rero kiliziya ni imbaraga kandi siyo yonyine ni kubufatanya n'abandi bafatanya Padiri Tarisisi Gatare asoreje n'ubundi kuri icyo cyizere gihari wigeze kukibutsa cyane ko kirizi idashobora kugenda idafite icyo cyizere. Ku musozi w'ikiganiro cyacu ese mwatubwiye aho kirizi ishingira ni ku Mana ko harera Imana n'ubundi n'abanyarwanda babyumvise no mu kiganiro twungukiramo byinshi murabona koko aho dushingira mwasanze mwumvise ko muri leta bimeze mu Basaliziyani muri kiriziya muri rusange ese koko principe twatangiriyeho cyafite ireme oya ntumva ahubwo twarusheho kugenda twumva uburemere bw'iryo reme kuko buriya turebye imbaraga za kiliziya zose zishyize hamwe kandi zikasenyera umugozi umwe ngira ngo ibibazo byinshi byakemuka ko nabyo ntarengiye hakiri ikibazo ugasanga buri wese arakora aho ari ariko akibagirwa yuko byose bigomba kugira aho bihurizwa mu muryango w'Imana ngira ngo nabyo ni intambwe igomba guterwa izo karisime zitandukanye abantu bakazisangira bakazihuza hanyuma n'abantu bakiriziya bose bakora mu burezi bakagira uburyo basenyera umugozi kuko icyo gihe byakongera imbaraga kurusha uko wenda buri wese agenda akoraho yatumwe agakora neza agakora ibyo ashoboye ariko rimwe na rimwe yakibagirwa ko hari n'ahandi yashobora guhuma imbaraga cyangwa se nawe yashobora kunganira aho nkeka ko hakitwereka nyine ko tugifite ubunararibonye tugifite izo mbaraga tugifite aho tuvoma ariko wenda ko tugikeneye kugira ngo natwe twicare twisuganye tuvuge tuti ibibazo abantu ntabwo twakwemera ko dutsindwa yego nta n'uburenganzira bwo guca insingo dufite ariko rero tuzi yuko uburezi ntabwo ari ngombwa nabiporogaramye kuko umuntu ni umuntu afite umutima wo ufite uguteye bavuga ko Yesu Kristo ari uzi ikiri mu mutima w'umuntu ntabwo rero wavuga ngo dufashe ingamba duhorere sitarategi bizagenda gutya byanga bikunze kuko tuzi yuko iyo ari ikintu kireba abantu ugomba kumenya ko ari muri iyo bera rya muntu n'ubwigenge bwe ariko bitaguca intege ahubwo bivuga guti bwa bwigenge nyamara buriya rwose ubu ubushibuye bukongera kumva ko afite ubwigenge nyabwo akabukoresha kuko nyine nubwo Padiri Pascal yavugaga umwana niwe wa mbere protagoniste w'uburere bwe kandi buriya nabo bifitemo rusuruse rimwe na rimwe zidakoreshwa ariko urumva twafatanya izo mbaraga zitandukanye za kiliziya tukubakira ku Mana tukubakira ku ivanjiri ariko tukanifashisha n'ubwo bumenyi butandukanye isi yaragezeho bityo ndakeka yuko buhoro twagira icyerekezo cyangwa amizero yego amizero nanone iryo jambo riragarutse rwose kandi nibyo twaganiye byose biraganisha kuri ayo mizero murakoze cyane rero nyakubahwa Padiri inshuti bakunze tugeze ku musozi w'ikiganiro cyacu turakomeza kubashimira ku musanzu mwatanze mukomeza gutanga muri ikiganiro dushimira cyane abatumirwa bacu reka tubashimire cyane duhereye kuri nyakubahwa Padiri Ngoboka Pierre Celestin turabashimiye cyane muzehe Kamari Alphonse turabashimiye cyane ku musanzu mwaduhaye muri ikiganiro cyacu mwakoze murakarama murakoze cyane turabashimiye namwe nyakubahwa Padiri Pascal Tuyisenge murakoze cyane nyakubahwa Padiri Tarisisi murakoze tuzagaruka Ikiganiro cy'uburezi kuri Radio Maria Rwanda. Insanganyamatsiko rero izagendwaho uyu mwaka nuko baharanira kurera umwana ushobotse kandi ushoboye. Ni byishimo cyane ni n'iby'agaciro guhabwa ubutumwa turerera igihugu tukarerera n'Imana.
tubisanga mu kiganiro cy'uburezi kuri Radio Maria Rwanda.